Nawa. Karame. Abashyitsi batugendereye, wareba akantu kabazaniramo. Kanze ndebe ko mu nzu harimo akantu. Urabona akazuba katavuye. Bakire nabo bavuye ubuhara amakara. Namanutse hano mwana wa ririya vumbi ryankubise ku itaka nk'aho harimo ubunyerere bw'imvura. Ariko uracyari agasore muzehe. Nahumure muzehe. Ye nawe ni inzira zatubereye inzira bati. None inzira zatubereye inzira. Nta kundi nyine bibaho. Yego. Ihangane. Kuba utagiye nuko igihe cyawe kitari n'amaso ganyise. Amaso gakwishe. None si nzabona nk'utwo gute? Uzajya ku kigo nderabuzima. Bazatuguha. Ariko bazansa amafaranga. Nta mafaranga bazaguca. Oya muzehe bayo nayaguciye. Naho ubundi se ko mwadusuye mutanatubwiye. Ariko nta kundi mwakire. Mwakire. Banzo waje wikoreye. Mwica akanyota. Ntabwo yameneye mu nzira. Murakoze. Ntabwo yameneye mu nzira. Mwakire. None rero muze nkuzanire ka gacuma nawe urasa. None si nanjye ndebera. Kanze nkurebere. Data wanjye ni wowe undi hafi. Ndebera none si. Ibi bintu by'iwanyu biraryoha. Niko tubaga twarahogeye nyine. Urakoze. Ariko rero kimaze igihe nta kundi nyine nuko. Uyu nguyu bawitaga umunini. Ni umunini. Byibuze mutumye na se. Nari naravuze se nanjye nzongera kubona abantu bambona. Ruraryoshye cyane rwose. Akira nawe minina ukaminina muzehe. Umva mbese. Akira kurugwagwa muzehe ampaye. Aho ubundi rero dore naha twiberaga. Dukikijwe n'amashamba nuko nyine nuko ni byiza kumenya inshuti yawe. Ewe mwakoze. Murakoze rwose mana munkuye ahanga. Uko maze gusoma wabyaza kugira ugakuyemo ahubwo kose. Akira nawe kaminineho. Urakoze. Umva none ari nzi ko hari abantu bakinekereza. Mwarwengesheje isinge mwa. Nishinge mwarwengesheje. Ariko rero ewe iwacu niko twenga muzehe. Iyi ni inzoka. Ewe. Ni inzoka ndakabaro. None si ubu mwavuye iwanyu ryari? Mu gitondo cya kare kare cyane nka saa 10. Ewe nuko birarana ku mutima. Twabiteguye igihe kirekire. Kamentetseho gakeya uwabihosha rwamugarika. Papa se data we nta tukimuvuga none dore na mama ari Yesu. Abantu ba kera ko bari bafite imbaraga kubera barya ibintu bijyanye n'imyumbati, amateke, nawe twe turi kuminina kare tugahita tugwa. Impamvu mwabone kurya amashu n'ibirayi. Bagashyiramo n'amamesa, naho twebwe twaryaga inkumbagure, ibijumba n'ibishyimbo bashyira ku ntuza kumva biri kujegera. Ariko mama na data nanjye burya ndakebuka mama. Mama yatekaga ibishyimbo mwana wa kuva mu gitondo kugeza ubu akaba ari hashyiraho ibijumba. Ikindi kandi nabonaga sogokuru yarambwiraga ngo bashiraga ku kintu kimeze nk'ibitara. Ni inkoko ntari ibitara wa mwana bagashyiraho n'amakoma. Bashyiragaho udukoma maze akamenaho, batekaga mu nkono. Nayo sinabonaga kwa sogokuru wa wundi nyine hariya mwaguze. Cya gihe yadutekera amashasi n'ibirayi. Hariya twaguze. Hariya mwaguze hariya 15 ubu. rwose. 15. Umva agateka amashaza n'ibirayi akabisuka. Aya ba kera nabo bari bafite imbaraga. 15 wajaga i Ibyo Buganda, biturutse mu nganda wajaga i za Buganda, Ubu ngubu byarapfuye. wapagasa ukaza uri kugura umurimo wa 15 nawe buno si. None si kiriya kintu cy'ikibumbano mwatekagamo nta taka ryajyagamo mu biryo? Oya. Kandi mbona ari itaka. Babaga barayikozemo neza mu nda, Munsi turagenda. Mu nda imeze neza nta kibazo. Nshaka kuzagaruka mukama ku biryo mwatetse. Urakoze. Iyo mbwira wa mukecuru wanjye ariko yagiye hehera, aba yayizanye akanayikwereka. Hari igihe yagiye kwahira. Yagiye kwahirira insi. Mwabana banje, ikibagejeje aha ngaha ni igiki? Muransuye pe. Ndariguhaye mwana wawe. Okay, mbere na mbere muze turamanza kugushimira cyane. Ubundi mu muco nyarwanda umuntu yabaga agiye gusura nyine nk'undi mu cyaro akamanza yakaminina aho he karengetse muzehe. Rurengetse byo. Rurengetse. Muzehe mu by'ukuri nyine twiganye n'uyu mukobwa ureba hano, tuza kumenya ko nyine yagize ibyago, ariko yaje nyine turi mu gihembwe mo hagati, yaje gucukiza amashuri nyine, ava mu ishuri tutazi impamvu yabiteye. Ubwo twari turi gukora egizeta, noneho ubwo niko twamenye ko nyine yagize ibyago, ubwo twaje kumufata mu mugongo. Bakumpera amashyi mwana wawe. Muze murakoze. Nawe urakoze. Murakoze. Amaboko kunika ariko reka manze cumi. Murakoze kuba muje kudufata mu mugongo. Uyu mwana wanje ise yari umuturanyi, hari se hari nyina, bose bitabye Imana. None ni njyewe wasigaranye nawe kwaka gasozi murakabona, ariko none kuva muje kudusura kubera ko yabuze ababyeyi be bose, murakoze. Imana ibampere umugisha mwana wawe. Enda. Sininde wakuheje wahiye. Kanze mbazanira udukoresho twanyu. Kano kantu mbarebere. Twese ukuntu. Nuko muzereka twongere dusuhuzanye ariko yewe igeraho ntikubitera umugera katuma kanje. Muze nari maze umuntu wabatumye mumucuhurije muti murakoze. Bari kuguherera. Naho ubundi se imvura igwa ntisubira. Mwakire nuko mwakoze twakira. Enda mwana wa aka gacuma kanje gakira hari. Zana be nkakubikiye ngo tubaherekeze. Izamineke naza rizashara. Reka tubaherekeze. Izamineke uzaze ku cyumweru. Tuzakama ku cyumweru. Mbese uno mukecuru yatumye tutayikama vuba. Yamugeza ku irembo. Kandi tubaherekeze tubarenze irembo. Tubarenze irembo. Tubarenze irembo. Ewe aho ubundi se yego muraho. Uzakomeza ubahe muze. Muzehe naho umva nta nubwo namusuzugura, niwumvaga hafi muri ibi bihe by'ibibazo kugira kubera nyine aba ari hafi, hari n'igihe asibye no kuja mu kazi. Mwakire dusubireyo. Ntabwo ndacishamo arambwira kenda. Muzehe rero imvura igwa n'isubira, tuzashaka ubundi Murabeho. tukamenya umusingi. Nuko mwakoze, Imana ibaha umugisha, mugereyo amahoro. Maze rero Nuko ndabashimiye. Yego. Natwe turagushima, wakoze kutwara. Mwakoze kwitanga, yego. Mudufata mu mugongo. No, mwana wanjye rero, kariya gahungu Akahe muzehe? ngakari kariya kambaye.